Kumva ko muba mubana biba byarahindutse. Yego. Ewana, ujya kumugurira ugura, akubwira ati: "Ariko umuceri hariya ni hehe?" Iyo mikino sinyishaka. Nta mikino ngo de kubwira ati pampa zongeye, ariko wabonye ko itari iki, ugahita umubwira ati ntaribi. Rero kubera ko nta nubwo tuba dukuze me, ntabwo nkuze, ndacyari muto. Uracyari muto, ndabizi. Nanjye mba nshaka kuba ndi hahandi, ariko nkavuga ni ibi bintu twishe, reka nyine agafuka k'umuceri kahajye, niyo Saint Valentin. None wabigira ute? Ntabyo kuzana indabo? Nta rurabo pe. Oya. None se n'ubu nzana ururabo? Uba ugomba kuzana ururabo rwiza kuri Saint Valentin n'utuntu tw'utubuje, uri kumva, n'agashokora, ugashimisha umukunzi. Mu gitondo bwa.